Muraho neza nshuti zacu, reka tubahe ikaze kuri channel yanyu ndetse n'iyacu, Ubumenyi Buzima TV. Uyu munsi noneho reka tubagezeho inkuru nziza isekeje kandi yigisha. Ni inkuru ya Bakame wahisemo kwizihiza birthday ye mu buryo butangaje. Ariko mbere y'uko dutangira, niba uri mushya kuri YouTube channel, kora subscribe, like, share na comment, ubundi ubane natwe kugera ku musozo w'iyi nkuru. Reka noneho dutangire. Umunsi umwe Bakame yibutse ko ari umunsi w'amavuko, ariko ikibazo cyari uko nta nshuti n'imwe yari yamuteguriye ibirori. Noneho Bakame atekereza cyane uko yabigenza, aza kubona igitekerezo cyuzuye amayeri menshi cyane. Yaje kohereza ubutumwa ku nyamaswa zose zo mu ishyamba, azibwira ko ejo hari ibirori bikomeye kwa Nkuba, kandi buri wese ko azazana impano. Inyamaswa zose zirabyishimira cyane, zitegura impano zitandukanye. Izo mpano zarimo ubuki, imbuto, amata, keke n'ibindi byinshi cyane. Zategereje ibirori zifite ibyishimo byinshi. Bukeye bwaho zose zerekeza kwa Nkuba zishimye cyane, ariko zigeze kwa Nkuba bazibwira ko nta birori biriwe. Zarumiwe cyane, zitangira kwibaza ibyabaye. Nyuma gato zimenya ko ari Bakame zibeshya, zifata za mpano zose zijya kwa Bakame. Zigeze kwa Bakame zamuhaye impano zose. Bakame arazirya wenyine, arishima cyane, ariko inyamaswa zo zari zibabaye cyane. Ibyo Bakame yakoze byarakaje cyane izo nyamaswa. Ntizigeze zishimira birthday ye, zahise zimwanga kuko yazibeshye kandi zimutakariza icyizere. Nubwo yari yabonye impano nyinshi, Bakame yabuze inshuti n'ibyishimo nabyo. Nyuma Bakame yaje kubona amakosa ye, afata umwanzuro wo gusaba imbabazi. Yagiye gushaka inyamaswa zose, azisaba imbabazi abikuye ku mutima rwose, anabasezeranya ko atazongera kubeshya. Inyamaswa zaramubabariye, ariko zimwibutsa kutazongera kubeshya. Kubeshya bishobora kugufasha akanya gato, ariko abantu bagutakariza icyizere. Ibyishimo nabyo biva ku kuri no gusangira n'abandi, kandi kwizerwa ni ingenzi cyane mu buzima. Murakoze cyane kubana natwe muri iki kiganiro cy'iyi nkuru ya Bakame. Niba wakunze ino nkuru, kora subscribe, like, share na comment, ubundi kugira ngo inkuru zacu n'ibiganiro byose ujye ubasha kubibona kandi kugireho ku gihe. Murakoze cyane, naho ubutaha.